Hello guys, mumeze mute? Nizere ko muri amahoro, nizere ko Imana ikomeje kubarinda. Iyi ni MITech Rwanda, aho twiga web development, mu Kinyarwanda. So guys, niba ushaka kwiga web development, kora subscribe. Uyu munsi murabona ko twakoze website. Ngewe nagize igitekerezo ko nigisha web development, nagize igitekerezo cyo kuba nahereza umuntu, cyo kuba nakora website ishobora kwigisha umuntu front end. Iyi website ni website nakoze mu masomo hano ya HTML tumaze kwiga gusa yonyine nta bindi bintu nongeyemo. Urabibona aka website karasa neza cyane, urabona ko ibintu ni sawa cyane, umuntu ashobora kuza akiga. Twatangiye tuvuga ngo MITech Web Development Lessons, ubwo ni uko website wenda yitwa, ariko title yayo murabona ko ari ngiyi yitwa MITech Coding. Dusobanura front end cyari cyo umuntu ashobora kuza gasoma ari kwiga. Turangije muri front end muzi ko haba harimo HTML ko ariyo ya mbere. Turaza yo dusobanura HTML cyari cyo nuko ikora, ariko turavuga ngo umuntu ashobora gukenera na video. So turaza dushiraho video aho umuntu ashobora kuza akareba video. Hello guys, hello friend, nizere ko muri amahoro, nizere ko nashiramo intuza ahita nkora full screen, umuntu akaza akaba yarebera isomo hano kuri YouTube channel ya hano kuri website yanjye, akareba amasomo ari kuri YouTube channel yanjye. Urabona ko iri somo ni somo ryiza cyane, ni somo rya danger. So turakomeza, tumaze gusobanura CSS, tumaze gusobanura HTML, tujya no kuri CSS naho turayisobanura, naho dushiraho isomo ryaho. Hello guys, hello friend, ikaze ku muyoboro wacu wa YouTube channel aho twiga web development mu rurimi. Ikindi turakomeza tugera no kuri JavaScript. Urabona ko iyi ni website umuntu ashobora kuza agasura akigiraho, akamenya ngo web development ni ibiki, akamenya ngo HTML ni ibiki, ngo CSS ni ibiki. So iyi ni website nakoze ngendeye ku masomo tumaze kwiga. So ndi kwirinda gukora ibintu bya danger, ama project ya danger arimo logique nyinshi. Iyi ni project yoroshe cyane. So nawe ushobora kugira wenda website ukavuga ati okay, ngendeye kuri iyi setup yawe, nawe nshobora gukora website tuvuga urugero yerekana amakuru, website ikora ibiki, website I don't know. Buri muntu aba afite ibitekerezo bye. So rero guys, kadukore website yacu neza cyane. Wowe ukurikira akantu ku kandi, icyo utarumva guys please mwandike comment mumbwire ngo wabikoze neza, cyangwa se hano sinahumvishe, cyangwa se bimeze gutya. Web development ni ibintu bya danger, hano hanze biri kurya, hano hanze bifite amafaranga. Aba ba Bill Gates na ba Elon Musk nibyo bibakishije. So guys, katwitangire isomo ryacu. Thank you so much. Kadutangire isomo ryacu. Hello guys, mumeze mute rero? Ikaze ku murongo wacu wa MITech Rwanda YouTube channel. So nkuko mubizi hano twiga web development. So nk'abantu tumaze iminsi turi kwiga web development hano, tugeze mu gihe cyo gutangira kujya dukora ama project dutoya, ama project manini bijyanye n'ibyo tumaze kwiga. So umunsi ari website tugiye gukora, website ntago nayisi izina ariko nkuko mubibona ngiye kuyita website, urakwita nk'ikinyamakuru cyangwa se ukayita iki bijyanye wenda n'ibyo ushaka. So hano rero icyambere nkuko mubibona rero ngiye folder yanjye muri desktop. Folder yanjye nyise website, imbere nta kintu kirimo. So ndaza mfungure iyo bita VS Code cyangwa se code editor dukoreramo. Yes, murabibona neza cyane. So ni ndangiza cyo ndi bukore, ndaza hano ushobora kukagera gatoya ukagafata ukakadraginga ugahita ugashira hehe muri website, sorry muri code editor yacu. So uyu munsi rero nkuko mubibona tugiye gukora website mwayibonye tugiye gukora. So turatangira turakora file, turakoresha index.html. Muze ko twize uburyo bwinshi dushobora ku applica CSS, haba inline, haba internal, haba external. Uyu munsi ndakoresha file imwe ya HTML, bora ko tukiri kuri HTML, and then aga CSS turashiramo karabari gake cyane. So website yanjye rero ndayita MITech.
katuvuge MI Tech Coding. Yere ko website yanjye ndayita. So website yanjye ndayita MI Tech Coding. So ni igitekerezo cyanjye. Nkuko nawe wayibonye ushobora kuyita izina ushaka. So iyi ni title yayo. So ikindi kugira ngo tujye dukodinga turi kureba ibiri kuba, so hari ababinsabye cyane opening muri live 7. Nizere ko ibi byo opening byo mwese mumaze kubimenya, abatabizi mu byandike muri comment. So ikindi mbere yuko dutangira gukora iyi website, murabizi ko hano dufite na WhatsApp group aho uyijoininga, wagira ikibazo, wagira ibyo ushaka kubaza, ukaba wabaza bagenzi bawe bakagufasha. So murabona ko title yacu iyi tab twayikuraho. Title yacu yitwa MI Tech, murayibona neza cyane. Nuko ngo i browser tuje tukayigira nini, murabona ko MI Tech Coding ihita igaragara neza cyane. So turakomeza tugiye guhera kuri title ya website, heading ya website rumvikana heading 1. Ndaza mvuge ngo MI Tech, ndaza mvuge ngo MI Tech ngabanye font size wenda ushya murabibona. So MI Tech web development lessons. So ngewe tuvuge ko iyi ni website yanjye yigisha amasomo aho umuntu ashobora kuza akigiraho website development. And then ngiza hano ndaza nshireho urugero paragraph. So hano kuri paragraph ushobora gushiraho ibintu byinshi ushaka, ariko nge nateguye amagambo ndi bushireho. So turaza creating a paragraph, wenda nge ndashyira muri paragraph yanjye ndashyiramo urugero, ndaba ndi gusobanura front end web development, like wenda mvuye ngo involves designing and building user interfaces, so also of website and applications, using HTML, CSS and JavaScript. So haro nshobora kuza nkakomeza biterwaho n'ibyo ushaka wowe wumva ushaka gukora. So ushobora gukomeza ukaba it focuses on creating visual appearing interactive and user friendly. So hano nshobora kuza nkakomeza nkandika ibintu byinshi cyane bijyanye nyine n'ibyo nshaka, like ko umuyuza naza agasura website yanjye ibyari bubone. So gusa ntago ndi bukomeze kugenda nandika ibintu byinshi. Hari akantu muzi dukunze gukoresha ka lorem, ushobora kuyisaba nk'amagambo wenda 30 nkahita nkomeza, urabona ko bibaye byinshi. So kadukomeze cyane, kadukomeze. Hano noneho icyo tugiye gukora, ibintu byacu tugiye kubishyira muri section. Section ni tag containing ibindi bintu, ni tag ushobora gushiramo ibindi bintu. So ni section nyine isobanura section, ushobora gufata ibintu kabishira muri section runaka. So hano wenda hano ndi gusobanura kuri MI Tech web development, ndi gusobanura kuri front end cyari cyo. Noneho wenda tugiye kureba nshobora kuvuga ngo heading 2 havuga ngo HTML. Muri front end habamo icyambere, habamo HTML. Nkaza nkasobanura wenda urugero HTML muri paragraph, nkasobanura ngo HTML or hyperlink, HTML or hyper
text markup language. Hypertext markup language n'ubundi bisobanura HTML mu magambo arambuye. So shobora kuza nkavuga ngo HTML is the backbone. HTML is the backbone, like example. Okay guys, ibintu kugenda byandika birimo kuba byinshi. Anze uze hano zero text.md no anditse nabi. Hano ndaza .md. None hano muri .md ngiye gushiramo amagambo ndibuze gukoresha, kuko kugenda byandika birimo kugenda bishobora gutwara umwanya munini ugasanga video imaze nk'isaha. So now guys, nkuko mubibona rero aya niyo magambo ngiye kugenda nkoresha, nizo text ngiye kugenda nkoresha. So urugero iyo uri kubaka website uramanza ugategura nyine ibintu uzayishiramo. So katuvuge ko in website yanjye aya niyo magambo ndagenda ndakoresha. So urugero hano na isomo rya mbere nandi gusobanura kuri front end, ndaza ibi mbifate bishire muri paragraph iri gusobanura front end. Yari ingiyi inashizemo amagambo atariyo ishiremo, so kuryo umuntu naza kwigira kuri website abona ko ibintu ari ibyanyabyo kandi ari byo. So ukoresha lorem y'amagambo baguhereza ari uko wenda uri nko kwiga cyangwa se uri kubaka website ariko ukavuga ati hano kanshiremo lorem ndagenda nshiramo amagambo ya nyayo nyuma. So hano twari turi kuri section tugiye gushiramo HTML heading wa HTML also isomo rya HTML nkuko turi kwiga kuri front end tuzi kwigizwe na HTML na CSS na JavaScript. Hano dutangiye duhereye kuri hehe kuri HTML. HTML nkuko twayibonye ni hypertext markup language. Ndaza dore ngiyi text ya HTML kuri HTML, isomo ryigisha kuri HTML nze ndishiremo neza cyane muri paragraph. Yes, urabona ko bise bijyamo neza cyane. Noneho tumaze gushiramo amasomo yerekeye kuri HTML, ariko noneho dushobora gushiramo n'ama videos. Gushiramo ama video turaza tugakoresha bita iframe. Noneho muri iframe nkuko twabyize mu isomo ryashize tuba dufitemo source aho dushiramo link. So ndaza hano kuri YouTube yake video zanjye wenda za HTML nibiki. So nkuko mubibona rero hano nageze muri YouTube yanjye. So harimo amasomo menshi, urugero nshobora gufatira isomo niba umuntu ari kwigira kuri website ya MyTech ushobora kuza akopia link nkaza nkayishiramo hano. So wowe icyo uhindura kuri link yawe ni ikihe rero? Uhindura kuri link yawe nuko uraza urabona ko nuko ngo iyi ni link YouTube iba yaduhaye yo gusharinga. Cyo dukora urabona ko bituzuye neza, turaza no tukabyuzuza neza. Urakora ko hano habaye YouTube bifatanye tukongeramo .com bikaba link ya nyayo. So noneho ukongeramo akantu, ariko katubigire guys, katubigire binini. Noneho kanze ndebemo n'izindi video. Uvuge urugero ko ngiye gukoresha video wenda kuri CSS kadukoresha yihera. Kadukoresha ndurugero yingiye kuri CSS. The HTML lists allow web developers to group a set of related items. Izi ni link turi buze gukoresha. Katuze tuyishira hahandi turimo gushira ibintu byacu. So izi ni link turi buze gukoresha. Tubiri inyuma. Ongera ndatuze dushake indi video irimo JavaScript. Wenda ha video hano irimo JavaScript ni yingiye turi gukora calculator. Igihe yavukiye tureta dukalculatinga imyaka ye, ariko turacalculatinga dukanze kuri button ya calculator. So iyi nayo katuze wenda tuyishize hano.
So guys, katugende tubigira binini cyane kugira ngo muze kubibona neza. So hano icyo dukora rero ni VS Code kanyigire nini. Hano icyo dukora turaza hano inyuma y'iyi slash twandikemo ngo md, ongere dushireho slash, nitugaruka muri browser urabona ko video yahisigeramo. So dushaka no kuza kuri izi video turi buze gukoresha nitugera nko kuri CSS no kuri HTML. Hano turaza tugasiba kadomo tugahita tuvuga ngo .com, youtube.com, and then hano tugashiraho md, tugashiraho slash, bikaba byabaye hano nako akatukagakuramo. Hano tukongera so hano turaza tugashiraho .com md and then slash. So aya masomo nayo nitugera kuri za CSS ku masomo ya JavaScript na CSS turabishiramo. So iyi ni website ndimo gukora y'umuntu ashobora kuza kigiraho front end n'urugero. Maze kumusobanurira icyo front end ari cyo. So front end igizwe na HTML, dushizeho isomo rya HTML. So nashizeho na video igaragaza isomo rya HTML. Ariko muri source hano dushobora urabona ko nuza hano muri browser urabona ko by default hari borders ifite. Dushobora kuza tukazikuraho tukavuga ngo urugero tukavuga ngo urugero tukavuga ngo frame border tugashaka ko bingana wenda urugero na 0. Itugaruka muri browser uraza ubone ko byahindutse ko borders zaziri hano ku ruhande zavuyeho. So niba utayibonye kare ushobora kudahita ubibona. So ikindi dushobora gushiraho title tukavuga ngo HTML YouTube video. Ikindi dushobora gushiraho width, ariko width turabigenda tubishiriraho rimwe, hari ibintu turagenda dushiriraho kimwe. So iyi ni section ya mbere irimo HTML. Dushobora gukora section ya kabiri irimo CSS, ubwo turandika heading 2 twandike wenda kabiri tuvuge ngo CSS, uze twandike ngo paragraph naho tugiye gushiramo icyo CSS isobanura. So turaza nkuko twabibonye kugira ngo bitadutinza. Turaza hano dufate ya magambo asobanura CSS tuyashiremo hano muri paragraph. So nitugaruka muri browser urabona ko twatangiriye kuri HTML. Urabona ko website yacu isa neza kabisa. Website yacu nuko ngo urabona ko title ya website ni web development lessons, nuko ngo title ya website especially ni yingiyi yitwa MI coding, ariko noneho ni intangiriro cyangwa title y'intangiriro ya website. So urabona ko hano tugeze kuri CSS, naho tugiye gushiraho video ya CSS kugira ngo twimbedding video muri browser dukoresha iframe. Nkuko twabibonye hano muri source dushiramo video twazikuye kuri YouTube, turaza tuzishira aha kadushireho iyi ngiyi tuyikatinge tuyikureho, tugaruke hano tuyishiremo, and then frame borders ni 0 hano birahari. Dushobora gushiraho title tukavuga ngo CSS YouTube video cyase lesson. Tugaruka muri browser urahita ubona ko no kuri CSS hakoze iki, hagiyeho video. Turabona ko website yacu itangiye kumera neza, bivuze ko nawe noneho ngaho vayo uhita ushiraho JavaScript. Section ya CSS turayirangije, kadushiraho ni ya JavaScript. Turaza tuvuge ngo section, tuvuge ngo heading 2 wenda 3 tuvuge ngo JavaScript. Noneho nidusoza turaza duhite icyo JavaScript isobanura turabishira muri paragraph. So paragraph yacu twaje tuyibika hano, twagakuraho. Paragraph yacu twaje tuyibika hano, turaza tubikatinge naho tubikuremo, tuze hano muri paragraph yacu tubishiremo. Nitugaruka muri browser urabona ko turascrollinga, urabona ko twageze kuri JavaScript. Ugaruke muri code editor dukomeze n'ibintu byoroshye cyane. Iframe
noneho hano tugiye gushiramo video ya JavaScript muri source turuse cyangwa se source urumva ko ari ahantu ikintu gituruka. So muri source ya iframe turaza tuvuge ngo dushiremo ya link yacu ya JavaScript twateguye. Noneho hano kuri title turakuvuga ngo title tukavuga ngo JavaScript video lesson. So washaye ibyo ushaka ariko ni title ibisobanura. So nitugaruka urabona ko website yacu ikoze iki yarangiye. Bivuze ko urugero ni uri gukora nk'iki, uri gukora website tuvuge y'isoko cyangwa se website y'amakuru, hano ushobora kuza ukandika inkuru ugashiramo video nuko byagenze. So ikindi website ntabwo turayikomeza kwari kugira ngo turebe wenda twige uko bikora nuko bimeze, dukore na project ku buryo ushobora kugira idea yuko wakora website. Ikindi tugiye gukora tugiye kongeramo aga CSS gakeya cyane. So tugiye kongeramo aga CSS gake cyane katari kenshi, nk'udu CSS twagiye twiga. Urugero dushobora kuza turakoresha internal CSS. Turaza tuvuge ngo style nkuko mubizi internal ijya muri style tag. Turaza tuvuge ngo wenda du styling body yacu, tuvuge ngo wenda urugero font family. Iyo nkunda gukoresha font family, izi zose ni font family ariko nkunda gukoresha iyo bita sans serif. And then dushobora kuza noneho tugashiramo margin ni ura mwanya uri ntarashiramo margin. Urugero urabona ko hano font family yahindutse, inyandiko yahindutse. So ariko urabona ko hano ku ruhande nta mwanya urimo. So ira margin nicyo igiye gukora. Turakoza tukavuga ngo margin tukashiramo wenda 1 rem. 1 rem ni hejuru no hasi, none mu mpande tugashiramo auto ko agomba kujya mu mwanya ungana. So nibyi refreshing urabona ko kuva hejuru ahise hajyamo umwanya. Urugero hara kuri 1 rem dushizeho nka 5 rem. 5 rem nibwo waza ukabibona neza. Wait, yes, ntabwo byabiri kuba refreshed sinzi impamvu. Urabona ko MI Tech Web Development isimanuka ikamanuka cyane. So ariko tugomba kubisubiza kuri 1 rem. Urabona ko isubiye hejuru. So ikindi dushobora gushiramo, dushobora kuza tugashiramo width ugayigira nka 80% bya screen. Noneho height yo tukayigira 100% kugira ngo bigere hasi. None tugaruka muri browser urabona ko bihise bikora iki, bihise bihinduka. Ngo width ihisiba 80%. Noneho twashizemo na margin ku ruhande, urabona ko umwanya uri hano ku ruhande bihise bingana. So I think ko website yacu noneho turi kujya kuyirangiza ahubwo. Tukatwongeremo aga CSS gakeya. Dushobora kuza tugastylinga na ama paragraph yacu. Stylinga paragraph ukuraza ukandika paragraph, andika font size, wenda twongere font size tuyigire wenda nka 1.2 rem. So is rem ukuntu zibagwa nuko 1 rem ingana na 16 pixel. So noneho nitugaruka hano muri browser uraza kubona ko text zabaye nini ziyongeye. So twikomereze muri code editor. Line height. So line height ni size iri hagati muri paragraph line. Wenda dushizemo 3, urugero kanshiremo 3, nuzo urabona ko paragraph nitugaruka hano muri browser paragraph zatandukanye hagiye mu mwanya munini. Line height ni umwanya uri hagati muri paragraph. So dushobora gushiramo by default abarimo rimwe, dushobora gushiramo 1.5. Shizemo 1.5 urabona ko bimeze neza cyane. So akandi kantu wenda twashiramo katubireke gucya. Wenda ikindi kintu twakora ni kuri heading wenda 2 kuyihereza margin ya 0 hejuru no hasi, then tukayihereza 10 rem left and right uburyo margin zishobora kwegera ku hirya cyane. Urabona ko noneho margin zigiye hirya hagati.
byari biri hano gutya urabona ko bise byegera hano hagati cyane. So website urabona ko turimo turayikora cyane, umuntu ashobora kuza agasura website yawe akareba ko ibintu byose bimeze, niba ari ibyo ugaragaza akabireba. Umuntu ashobora kuza hano akiga agasoma front end akiga akayumva, agasoma HTML akareba video wenda turi buze kugenda tu. Hello guys, hello friend. So hano ikindi tugiye gukora wenda kadu styling izi iframe zacu. Turaza hano du styling iframe zacu, turaza tuvuge ngo iframe dukikora styling tag byanye n'ibyo ugiye gukora. So ndaza mvuge ngo border radius wenda ngire 11 pixel, noneho nshobora gushiramo na margin ya 1 rem bivuze hejuru hasi ku ruhande hose. Uko ngo hano kora ko nshizeho margin, nshizeho value imwe. Wenda nitugera kuri CSS neza, I'm sorry wenda kugenda nkoresha mu tutuntu, nitugera kuri CSS neza tuzabyiga. Iyi margin ngo ikoresha ubundi value enye. So value ya mbere nuko ngo niyo hejuru, value ya kabiri ni left, value ya gatatu ni hasi. None iyo wakoresheje value ebyiri, iya mbere ibikora hejuru no hasi, ya kabiri ikora mu mpande. Ariko hano kora ko dukoresheje value imwe ubwo irazikore hose. Nitugaruka muri browser urabona ko iframe zacu zahindutse, ariko hano dushaka no kuzongerera width uburyo wenda zishobora kuba nini. Turakuvuga ngo width wenda tugashiraho katugire wenda nk'ijana, maybe kadushire 100%. Noneho height dushobora gushiraho height auto, height auto ukuvuga ngo byo byihereza height bigendeye ku mwanya uhari. So urugero nitugaruka hano muri browser urabona ko bibaye binini cyane. So katugabanye wenda height cyangwa se twongere height dushiremo wenda nka 600 pixel. Tuzamo 600 pixel. Ubona ko nabyo bibaye binini kabisa. Ariko urugero okay kadukoresha width zifatika. Katuvuga urugero dushiremo width ya 600 pixel. Noneho hano dushiremo height wenda ya 300 pixel. So nitugaruka hano muri browser urabona ko uko biri gutya ni sawa cyane kabisa. Uko biri gutya ni sawa cyane. Urabona ko website yacu imeze neza cyane. So rero guys, iyi website yacu uyu munsi urabona ko uyihostinze, umuntu ashobora kuza akayireba akiga bikaba byiza cyane. Wenda hari n'andi masomo menshi byinshi cyane, urabona ko ari ibintu bimeze neza cyane. So guys rero thank you for watching. So guys, mbere yuko tugenda hari akantu mbonye. So nukuvuga ngo umuntu ashobora kuza akareba iyi video ako ntago yashira. Hello guys, hello friend, nizere ko muri amahoro. Ni batashira full screen nacyo ni ikibazo. So icyo tugiye gukora turagaruka hano muri browser yacu, ahantu hose hari iframe twongereho allow full screen. So allow full screen nuko turaza tukaza kuri iframe tugashiraho ngo allow full screen ngiyi, and then ahantu hose hari iframe na hano turaza dushireho allow full screen. Ahandi ni hera hano iriho indi video ni ngiyi, naho turaza tuyishireho allow full screen. So aka kantu nkabonye nyuma ntago nari nagasuzumye. So now umuntu ashobora kuza akareba video akaba. Hello guys, hello friend, nizere ko muri amahoro, nizere ko mumeze neza cyane. So guys, uyu munsi tugiye kwiga icyo bita HTML block. Kurama audio kugira ngo bidasakuza cyane. Urabona ko website yacu imeze neza cyane, umuntu ashobora kuza akayigiramo ikamugirira akamaro. So guys rero thank you for watching. Remember to subscribe, joining WhatsApp group kugira ngo nibura gukodinga ukagira ikibazo wenda uhita ubaza abagenzi bawe muri WhatsApp group, cyangwa se natwe tugusubize tuba duhari 5/5. Ikindi guys, aka kantu muri kona dukoze si sawa, ushaka no kugakora kakakunanira kandi uri kukarebera hano, ugenda usubira mureba isomo kurinda kantu ku kandi ureba uko bimeze. Ikindi indi nama y'umunsi, web development cyangwa se software development ntabwo ari ibintu biraho byoroshe, biraho bya kenyenge. Ni ibintu ukora ukumva ugeza ucitse intege, haje mama era wenda hano nuko tukiri kuri HTML, wenda nanjye nkaba nambizi neza ku buryo ngenda nihuta.
ariko iyo uri gutangira iyo uri gukora ariko natwe nyine hari igihe ukora nko muri za JavaScript muri za Python hari igihe uri gukora kabisa ukumva ugize error. Rero ni ibintu bisaba dedication, curiosity na patience, ugakomeza ugahatana. Can you imagine wakoze iki website cya danje? Yeah, so guys, thank you for watching. Remember to subscribe, like, share no kubandi bantu benshi babikeneye mu basharinge. Thank you so much. Nuko ukora subscribe mu sharinge ku banyarwanda benshi babikeneye. Ntago web development biratera imbere mu Rwanda, ariko ndashaka ngo tubikore kandi tubikore neza cyane. So guys, nuko mubizi dufite na WhatsApp group, ushaka kujoininga ujoininge. Ikindi musharinge mwandike comment niba wanyuzwe kabisa, wandike comment kugira ngo tubibone neza cyane. So iyi niyo yari website yacu uyu munsi nkuko mubibona, ubwo naho ubutaha. Thank you guys.